Ese mama ubu kubona ibyo kurya byajyaga biborohera kubona ibyo kurya ntibinyoroheye kubona ibyo kurya nagiraga nk'umuntu uwiteka yakuriyemo najya kubona nkabona najya n'icyo kurya itorero nkabona riranyibuse umugenzi utambuka akampamagara nasanga ngararira n'abantu yabonye nkabaga gutyo ari ubusa ariko noneho mana ndabashimiye ni ukuri imana izabaha umugisha imana izabaha umugisha ukomeye zajya muramunye kandi uzi guturanga agatelefone yo nyabuka mwukabyaramo n'akaradiyo nakifuza n'akaradiyo nakifuza mumpaye inzu mumpe n'iradiyo na telefone rwose ndayishaka igimara akayutaha ubungiye i Kigali ubutaha nzazana radiyo na telefone uzi gusoma mucyacu ntabwo nzi gusoma ariko mfite umwana usomera ubutaha tuzazana akaradiyo na telefone murakoze rwose ni ukuri ndabashima kuko iyi ndi hano ntabwo telefone kamara ikiro nk'umugihe umwana agiye kwiga kagasigara kanganiriza nkagenda namenya aho n'igihugu kigeze kuri radiyo none abandi bageze mu iterambere iterambere rwose bo kabyara n'umutegetsi wacu yo kabyara yo gaheka yewe abadayimoni bamukurikiye bose burya mu izina rya Yesu abadayimoni bamukurikiye umubyeyi wacu Paul Kagame yoo sindamubona mu ishusho kuko ajya zino ntabasha nta muntu wageze kandi ubu ngubu wifuza kumubona disi cyane cyane nkamubona nanjye nkamenye perezida wacu mwifuje kuzava mu ino si ubonye perezida pe rwose imana ibimbashije uba mvuwe na perezida nk'ibintu bibiri wamubwira n'icyo wamusaba namusaba inka namusaba inka kuko aduhaye amahoro mana nkamusaba n'imibereho myiza nta kindi inka zawe guhanda bese ndabona mubonye ryari uzamubona ntabwo byizera ndabyizera ariko azazi no ryari su hari ubwo azazi no ndwaye simbona umungezaho hari ubwo azazi no ndwaye cyangwa se ni muzima yego simbona ngezayo wasanga hano hari kukureba yo warakabyara agaheka uwo mubyeyi uwo mubyeyi ni ukuri ndavuga ngo yaturinze bikomeye turinde bitangaza mu ngeri yukoya we yaraturinze turaryama tugasinzira yewe tukagona kubera we n'ukuri imana imuha umugisha w'iburyo n'uw'imoso murashima imana cyane n'ukuri usanga ufite imyaka nk'ingahe imana mfite imyaka 78 nzayigeza aha imana irahari izahakugeza n'ukuri imana izayiha izakongerera ni uzagira 250 nkabo pe kubw'imana ariko iyo myaka ni ukuri imana izayiha hanyuma nakibaza ufite abana mfite abana batatu turi hano ntabwo muri hano bari mu rwanda kugira ngo ugire ubuzima bubasha kwibazwaho n'abantu ko bwa budashimishije byagenze bite ni uku nyine ntako byari ntabwo nari meze hari abantu ntako bari bameze sindakubwira neza ko imana nagiye kubona mbona inzaniye aba baramfotora noneho baragenda ariko bakurikiye ngiye kubona mbona baraje imana ibagenda imbere imana rwose niyo yari ibayoboye iri intambwe yabo ariko noneho mbona baraje bamuriza bampa amatara bampa mu gitanda bampa n'umwambaro n'amashuka rwose bakomeza kumpumuriza yewe n'ubutaha mu minsi yashize nagiye kubona mbona bankoze mu ntoki ndararira rwose ndahembuka mana ntako nabashinja namwe ho muri aha ngaha ndabashimiye ni ukuri n'intumwa yabatumye ndayishimiye ndavuze ngo imana ihimba twasanze nyine ikigaragara cyo yari ari
ye yiburi utaha ahantu hata hatoya himfungane abari ikibazo ariko twarahageze arishima tubanarasete tubanaranezerewe mbega adufata nk'abana nyine tubanaranezerewe papa ibyumwe birumaza nga uretse inyungu yo kuba mwarubakiye uno mubyeyi indi nyungu wakuye mwahanga se indi nyigisho wakuye ha wakigisha umuntu wese udukurikiye yabaye murakoze inyungu nakuye hano nuko nabashije kugera i Rusizi batandukanye n'i Kigali mbasha kumenya ubuzima babayeho no mu muco wa Gikristo ubuzima babayeho mbasha kumenya ubufatanye cyangwa se gukorana bya hafi bya hano i Rusizi mu byukuri nasanze bigoye kubera ko uyu mukecuru ngira ngo urabibona nubwo ari hano atuye munsi y'urusengero urabibona atuye mu rusengero rwubatse rusengerwamo n'abantu benshi ariko nabashije kumenya bo twinjira mu gikorwa nyirizina cyo kumufasha twasanze bigoye twasanze abantu binaha meme n'abaturanyi uwo twakoreshaga twamuhaga amafaranga tora tumugurira amashuka dushyiraho n'agasego urabona ko umukecuru aca ameze neza mu by'ukuri yarishimye kandi ubu ngubu afite umunezero kuko arara ahantu heza akisegura dukurikije naho twari twamusanze dusanga hari n'ibindi bintu akeneye byinshi ariko umugiraneza uwo ari we wese aho aherereye ku isi yashyira mu bikorwa ijambo ry'imana nk'uko Pawulo abivuze kugira neza kutafite ibikorwa kuba gupfuye mbivugiye hano ubyumva wese afashe uyu mukecuru maze mwari mwagera i Kigali mama umpageze yewe sinzi ko namenya nuko mpareba umunyamugogo ntayuze ahubwo ahantu ni ku Rusizi hariya ku Rusizi no mu Nyakaduto i Kongo niho nari narageze naho i Kigali yifuza kuhagera i Kigali ntageze kwa kaniki si mubyeyi wanjye ntageze kwa kaniki reka nkubwire rero nzagutumira mu bukwe bwanjye nibwo uzahageramo amen ugiye kumara indi myaka kuri uzajya wibaza icyo watanze bikuyobere ndabyemeye imana ishimwe ihimbazwa izina ryawe rihabwa icyubahiro inyongere iminsi yo kuraba nzagaruka nkuzana na gatelefone ku buryo nzamubwira ati ubukwe nabubonye natanze impano kwa fiance wanjye sinshaka bya kera ndashaka iby'ubungubu fiance se ko mufite mufite kiravuba nyine kiravuba ubwo se mufite mufite mubika mbwira ko wamubiga ntabwo nzamubiga ntukamudendeke ntabwo namudendeka rwose aho ni ukuri imana izadufashe ubwo ko nzabutahe ni ukuri nzaza mvuze impundu yes reka nizere ko gahunda zimeze fresh nizere ko muri amahoro nta kibazo na kimwe gihari natwe turakomeye turashima nyagasani hano mpagaze ni mu karere ka Rusizi mu ntara y'Iburengerazuba ni mu murenge wa Gihundwe ngira ngo muri kuri rakona kuri screen zanyu ko hari igikorwa cy'ubwubatsi ni umubyeyi wari mu nzu itameze neza aza kubonwa n'abapasiteri sasa n'umupasiteri ufite itorero ryitwa International Salvation Church rikora hano mu Rwanda ariko umushumba akaba mu gihugu cyunze cya Amerika cyangwa se Leta Zunze Ubumwe za Amerika niho aherereye ibikorwa by'ubwubatsi birarimbanyije uno munsi twahageze ngira ngo murarebe ko inzugi ziri kumera fresh bari gushyira nk'amadirishya bari gukora n'ibindi byinshi bitandukanye no kuvuga ngo iki ni icyiciro cya mbere kirangiye nawe udukurikiye wifuza gukora umurimo w'Imana wifuza kugira icyo wamarira iyi famiye cyangwa se uyu mubyeyi ushobora kwifatanya nabo kuko hasigaye gushyiramo sima hasigaye gutera umucanga ndetse n'ibindi byinshi yewe ntago ari ibyo ngibyo bikenewe gusa ushobora gufasha umubyeyi kujya abona ibyo arya ushobora gufasha umubyeyi mu bundi buryo butandukanye inzu imeze gutya nta muriro urimo ushobora kwiyemeza kumuha umuriro
ndetse n'ibindi byinshi cyane bitandukanye buzi nyine nkenerwa mu nzu cyangwa se uzi nawe usanzwe ukenera mu nzu cyangwa se bimunzu yawe ariko ukavuga uti n'undi muvandimwe abigize byaba ari byiza cyane tanuka tano namanukanye na Kibron uri kuri kamera twavanye I Kigali tugera I Rusizi ni urugendo rero ariko dushima nyagasani watwiyeretse nta kibazo na kimwe twagize mu rugendo reka dukurikirane uko ibikorwa bimeze tuganire n'abandi bantu barahangaha batandukanye nabo twumve impumeko bafite kumva ibyishimo by'umubyeyi igihe cyo kwitaha nacyo reka nkwizeza ko tuzabana nawe yes kura subscribe utarayikora kugira ngo gahunda zigende neza niba utaragira umuntu ufasha mufashe kugira ngo nawe uzafashwe ibyo udashoboye ko byagenda kose ku isi nta muntu wigira ibyo ufite byose ntago wakigira nahangaha rero ngira ngo mu kwareba ko bari kubaka church nababwiye ko ari Association Church International ngira ngo muragenda mubabona n'umundi turagenda tuganira nabo ya nuko nguko gahunda zimeze mwiriwe murakomeye ko numva nyibaza ona Albert estari murakomeye nta kibazo muraho neza ariko komera Yes, I'm Buzz. Bamaze gushyiramo amadirishya ariko hamwe na hamwe hari ibirahure ari ntibari babishyiramo nakubwiye yuko hari icyo wafasha uno mubyeyi kugira ngo ubuzima bugende neza ntago namusuhuje ama muraho murakomeye ibirahure bari kubishyiramo imbere harangiye hasigaye inyuma imbere harangiye hano hasigaye inyuma kandi birarangira uyu munsi yes nababwiye yuko hari icyo wafasha uno mubyeyi bagiye kubaka inzu bazatera umucanga bashyiremo na sima ariko akeneye n'ubundi buryo bwo kubaho akeneye ibiribwa navuze ngo ufite umuriri wawe unezezwa no gucana wanezezwa n'uko n'umubyeyi nawe yagira umuriro cyangwa se agataha ahabona mwabonye uburyo bwo kugenda bwe ko agenda mu igare cyangwa se mu simba ngingo baganira dushobora kumenya ikibazo cyabayemo kugira ngo agendere mu igare cyangwa se abe ayahabwa isimbura ngingo ndi kumwe n'abantu benshi bambaye imipira yanditseho Association Church International ibumoso bwanjye hari umukobwa undebye nabi muraho neza namwe muraho neza nduhobere ndebe ko twakiramukana murakomeye reka tuganire nabo rero tubaha ikaze ry'umwihariko kuri Baraka TV nashimye imana turashimye imana cyane Association Church nari nsanzwe nyizi nizere ko nawe uzi Baraka yego reka rero tutangire tubashimira by'umwihariko kwa kino gikorwa cyakorewe ahangaha cy'ubwubatsi mukabasha kubonera uno mubyeyi aho aba acumbitse cyane ko bivuga ko ku isi nyine tuhari nk'abacumbitsi cyangwa se nk'abagenzi kugira ngo mutekereze kino gikorwa cyangwa se mugikore byagenze bite uno mubyeyi mwari musanzwe mu mizi mwamenye mute uyu mubyeyi ntabwo twari dusanzwe tumuzi arejeje yatambutse mwamubonye kuri kuhehe hari inkuru ngo yatambutse kuri YouTube abona ubu mukecuru uko ameze n'akazu yabagamo ubwo agiriye za muweza ajya agira no gufasha ahita atekereza ko hari igikorwa cyakorwa cyo kugira ngo Imana imuhindurira ubuzima amaze kubitekereza mfata umwanzuro wo kutwohereza kugira ngo tuze mu kino gikorwa cyo kugira ngo tumwubakire inzu ariko ari we ubituyoboyemo ari we ubigizemo uruhare ubwo rero natwe Imana iradushoboza turaza kugira ngo tube muri icyo gikorwa namenye yuko mumaze ibyumweru bisaga bibiri hano ni igikorwa gikomeye n'ubu utagira icyo utanga ariko ugata umugore ibyumweru bibiri ntabwo ndashaka ariko bavuga ko uriya mugore hari ikintu gikorwa cy'indashyikirwa ibyumweru bibiri uri hano I Rusizi ni ibintu bitoroshye ntabwo ari ibintu byoroshye habamo kwigomwa no kwitanga kugira ngo umuntu akore neza Imana nabo bambwiye neza
Imana izibuke ino minsi yose mumaze muri Rusizi. Naho maze ibyumweru bibiri nanga. Yego. Nubaka. Yego. Imbogamizi zidasanzwe mwahuriyemo muri iki gikorwa se? Imbogamizi zo ntizabura kuko bwa mbere twarahageze. Tumaze gutangira kubera ko akazi tunakamenyereye kandi n'Imana ibidufashamo nta zindi twahuye nazo. Usanzwe mwubaka. Yego. N'umubyeyi mu kuza mwasanze ameze ate? Twasanze nyine kigaragara cyo yari mu gihe buriya utaha ahantu hatoya h'imfungane aba ari ikibazo, ariko twarahageze arishima, tubanarasetse, tubanaranezerewe, mbega adufata nk'abana nyine, tubanaranezerewe. Papa, ibyumweru bibiri umaze aha ngaha, uretse inyungu yo kuba mwarubakiye uno mubyeyi, indi nyungu wakuye mwaha ngaha se, indi nyigisho wakuye aha wakigisha umuntu wese udukurikiye yabaye iyihe? Murakoze. Inyungu nakuye hano ni uko nabashije kugera i Rusizi batandukanye n'i Kigali, mbasha kumenya ubuzima babayeho no mu muco wa Gikristo ubuzima babayeho, mbasha kumenya ubufatanye cyangwa se gukorana bya hafi bya hano i Rusizi. Mu by'ukuri nasanze bigoye kubera ko uyu mukecuru ngira ngo urabibona, nubwo ari hano atuye munsi y'urusengero, urabibona atuye munsi y'urusengero rwubatse rusengerwamo n'abantu benshi, ariko nabashije kumenya bo twinjira mu gikorwa nyirizina cyo kumufasha. Twasanze bigoye, twasanze abantu binaha memu n'abaturanyi uwo twakoreshaga twamuhaga amafaranga tukanamubaza tuti se si umuturanyi wanyu, ariko dusanga ko ubuzima umukecuru abayemo bwari ubuzima bugoye, yari mu bwigunge bukabije, dusanga ntabwo baracengerwamo n'umuco wo gufasha, ariko twabubasizemo twabashyize mu muco wo gufashanya, twaberetse ko tuvuye i Kigali. Hano ndo umuntu w'umugabo uri ingayinga mu myaka 50 babwira ko nsize umugore n'abana kubw'iki gikorwa, kubw'ubutumwa, kubwo gutumikira umushumba wanjye Savie Tugirimana, kuko niwe wantumye. Hasi nari mpaza iyo niriya nkuru sinari nayisomye, uwo yarayisomye arangije arayinyoherereza ambwira ko agomba kuntuma. Ubwo nanjye mbigiramo ubushake ko tugeze hano twasanze mu by'ukuri akeneye ububyutse no kubigisha, kubigisha ubufatanye, kugira impuhwe n'ijambo ry'Imana rugeretse. Twararibahaye kandi twararivuze, bamwe baranyuzwe, abandi bumva koko kwitanga ukava i Kigali ugasiga umugore n'abana, ugasiga akazi kawe kuko turagafite, ukaza gufasha umuntu hano, bumva birakomeye. Bagiye bumva kuko umusaruro twarawubonye. Yego ni byiza cyane, ngira ngo n'abandi badukurikiye baba bari mu karere ka Rusizi ndetse n'ahandi ahariho hose wiyita cyangwa se ukaba uri umukristo, Pahulo niwe wavuze ngo ukwemera kutagira ibikorwa kuba gupfuye. Kwemera kutagira ibikorwa kuba kugize gute? Kuba gupfuye. Ibikorwa yavugaga ntabwo ari ukugira amazu, ntabwo ari ukugira abana benshi bawe ushoboye kwitaho, nibyo byiza wagize ukabitaho nta kibazo, ariko ite no ku muvandimwe cyangwa se undi wundi. Hari Siroga yavuze ngo umwana wese umufate nk'uwawe, ariko n'ababyeyi bose tujye tubafata nk'abacu. Yego. Kandi nakongeraho tukigera hano mu by'ukuri natwe twasanze dufite byinshi byo gukora, dusanga n'ubushobozi buke twagira bwagira burya abantu akamaro. Tukigera hano twasanze inzu nto cyane, mukecuru aratwakira, twicaye ku ntebe urandeba n'ibiro byanjye nananiwe kuyicaraho, twicara hanze. Twasanze akeneye ibintu byinshi duhita tubimenyesha umushumba wacu mu byo yari akeneye. Cya mbere harimo intebe zo kwicaraho, agira abashyitsi nubwo mureba gutya ntazo yari afite. Dusanga akeneye aho kuryama, mu by'ukuri ntaho yari afite, natwe twari ntaho yaduhisha, twinjije mu nzu turareba. Gahunda zose twazigeza ku mushumba wacu, twabashije kumugurira igitanda, tumugurira amatora, tumugurira amashuka, dushyiraho n'agasego. Urabona ko umukecuru wacu ameze neza,
mu byukuri yarishimye kandi ubu ngubu afite umunezero kuko ari ahantu heza akisegura dukurije naho twari twamusanze dusanga hari n'ibindi bintu akeneye byinshi ariko umugira neza uwo ari we wese aho aherereye ku isi yashyira mu bikorwa ijambo ry'Imana nkuko Pawulo abivuze kugira neza kutafita ibikorwa kuba gupfuye mbivugiye hano ubyumva wese afashe uyu mukecuru dufatanije turarimbanije ntabwo tuzatuza tuzakomeza mpaka ageze ubuzima bwiza kandi twongeye dushimire umushumba wacu Savio udahuyema kutwigisha gufasha ni igikorwa yadushyizemo kuva tukimugeraho tugishyira mu bikorwa aho zadutuma hose usibye naha niyatuma muhanga tuzajyayo tumwigireho byinshi ko twahagiriye umugisha kandi turawubona ngo zacu ntago zashonje ntago zaburaye ngo nuko turi hano abantu bavuze minerval ngo nuko turi hano ntago twabonye imigisha igenda yiyongera kwigihorwa turimo imana imuha umugisha urakoze imana imuhe umugisha ihe n'undi wese umugisha uragira icyakora kubwiye inkuru ari buhonde wa makanyaga tonkagana n'umubyeyi muraho neza murakomeye murashima imana cyane n'ukuri sama ufite imyaka nk'ingahe imana mfite imyaka 78 senzayigeza ha imana iraza kugeza n'uko imana izayi izakongerera ni uzagira 250 nkabo eh kubw'imana ariko iyo myaka no kuri imana izayi imumanyuma nakibaza ufite abana ufite abana batatu uturi hano nago muri hano bari mu Rwanda kugira ngo ugire ubuzima bubasha kwibazwaho n'abantu ko bwa budashimishije byagenze bite nuko nyine ntako byari ntako nari meze hari abantu ntako bari bameze sindakubyara neza ko imana nagiye kubona mbona inzaniya aba baramfotora noneho baragenda ariko bakurikiye ngiye kubona mbona baraje imana ibagenda imbere imana rwose niyo yari bayoboye iri ntambwe yabo ariko noneho mbona baraje mu biza bampa amatara bampa mu gitanda bampa n'umwambaro n'amashuka rwose bakomeza kumpumuriza yewe n'umutaha mu minsi yashize nagiye kubona mbona bankoze mu ntoke ndararira rwose ndahembuka mana ntako nabashinja namwe ho muri aha ngaha ndabashimiye ni ukuri n'intumwa yabatumye ndayishimiye ndavuze ngo imana ihimbazwe ishimwe rwose naho ari hose nyumve rwose imana izamuha umugisha izamukubiremo ijana ku ijana numva ugishima reka nzane kano ino bido tukomeze twiganire nca nanjye niyo nta kibazo ingingo byakugendaye bite se kubona nabo nisimbura ngingo n'impanuka wakoze nta mpanuka nakoze ahubwo kuko nari ku ahantu hitwa ku nkanka nafataga ikibando ngagendera ku nkoni ngafata isuka ngahinga ngafata mbega nkajya gutashya ngaheka umwana wanjye abana ndabacuca ariko aho ngera hano kuri uno mudugudu umwanzi arampingira ndakambakamba sinzana byakomotse ni uburozi mbese imana n'ibizi byose n'ibizi baho gutyo kuva nakambakamba nta yandi mahoro nabonye bise kunashimiye bite kandi amubwira nti ni kwa bibonye ni kwa bishatse nkomeze mu buzima bushya nkomeza kuba aho ngaho namara kuwiteka ngiye kubona mbona muraje mwukabyara mugaheka imana izabaha umugisha mbega ni ukuri mujye muhora munyimuka iteka ryose ubu kubona ibyo kurya byajyaga biborohera kubona ibyo kurya ntibinyoroheye kubona ibyo kurya nagiraga nk'umuntu uwiteka yakuriyemo najya kubona nkabona nzaniye icyo kurya itorero nkabona riranyibutse
umugenzi utambuka akampamagara nsanugararira nabantu yabonye nkabara gutyo ari ubusa ariko nunoma ndabashimiye n'ukuri imana izabaha umugisha imana izabaha umugisha ukomeye zajya muramunye kandi uzi guturanga agatelefone iyo nyabuka mwuka byaramo nakaradiyo nakifuza nakaradiyo nakifuza mumpaye inzu mumpe ni radiyo na telefoni rwose ndayishaka ijya imara akayitaha ubungiye i Kigali ubutaha nzazana radiyo na telefone uzi gusoma mucyacu ntabwo nzi gusoma ariko mfite umwana usomera ubutaha tuzazana akaradiyo na telefone murakoze rwose nukuri ndabashima kuko indi hano angwa telefone kamarikira umunye mwana agiye kwiga kagasigara kanganiriza nkaje namenya aho n'igihugu kigeze kuri radiyo none nukuri abandi bageze mu iterambere iterambere rwose bo kabyara tegesi wacu yo kabyara yo gaheka yewe abadayimoni bamukurikiye bose baho mujya mu izina rya Yesu daimoni bakurikiye umubyeyi wacu Paul Kagame yo sindambona mu ishusho kuko ajya zino ntabasha nta muntu wageze kandi ubu ngubu wifuza kumubona disi cyane cyane nkamubona nanjye nkamenye perezida wacu mwifuje kuzava mu ino se ubonye perezida pe rwose imbara bimbashije ariko uriya wamenye ntaramumenye ntamuzi yewe Yesu we uzamuha umugisha w'iburyo ni mumaso nazazaza mu Rwanda muzabonana azagenda bakubwiye haba ndahibagiwe mana yo amahanga ni yari aba muri Amerika kabyara ugaheka urakoze rero ugomeze kugubwa neza kandi aho uremererwa n'ubuzima ujye wihangana turi ku isi tuzahora duhura n'ibibazo kugira ngo wowe ufite imyaka myinshi kundusha munatangira guhura n'ibibazo ari uruhinja kugera avuye ku isi ahura n'ibibazo rero ibyo muzajya muhura nabyo nukihangana mukambaza nyagasani ngira ngo muri abakristo imana ibimbashishe ubwanjye n'umuntu ubuntu nta ntege mfite ariko ndasaba imbaraga zo kunesha se kibi n'ingabo ze zose uko duterani yangaha twese imana tuzahura n'umugwa n'ubwoko soza rero ngiye kukubaza ibintu bibiri gusa icya mbere ni ijambo wabwira uno muntu wagufashije mu iki gikorwa ijambo namubwira ngo yamenye ntaramumenya amenya ndi ntebye ntanakwiriye ariko ndavuze ngo yanyubakiye inzu yampesheje matora ndyama hasi ahashyushye nkaryama nkadamarara ikindi yongiye nkajya ngahaga numva mushimye n'ukuri n'ukuri mba nshaka ngeneye ibiryo ikindi cya kabiri uba wumvuwe na perezida nk'ibintu bibiri wamubwira n'icyo wamusaba namusaba inka namusaba inka kwaduhaye amahoro mana nkamusaba n'imibereho myiza nta kindi inka zayiguha ndabizi nzabona mubonye ryari uzamubona ntabwo byizera ndabyizera ariko azazi no ryari su hari ubwo azazi no ndwaye simbona umungezaho hari ubwo azazi no ndwaye cyangwa se ni muzima yego nzi simbona ntigezayo wasangana naho ariko kureba yo warakabyara agaheka uwo mubyeyi ni ukuri ndavuga ngo yaturinze ibikomeye turinde bitangaza mu ngeri yuko yawe yaraturinze turaryama tugasinzira yewe tukagona kubera we n'ukuri imana imuha umugisha w'iburyo n'uw'imoso urakoze cyane imana ikurinde usigare amahoro nawe ugende amahoro uwiteka abagenda bose abagenda imbere intambwe ya mbere ni iy'imana ya kabiri ni iy'abamarayika ya gatatu ni iyanyu
nimugereye muri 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 amahoro mushimi namwe mwibuke gushima imana mubati haleluya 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 shimwa himba zuzina rya ra gutubahira so mu myaka bamaze mwana wagera kigali mama akadamu mwana ugiye kadanu waje yo umpageze yewe sinzi ko namenya nuko mpareba umunyamugwa go ntayuze akadamu Nae pwa nje. Yo. Ahu ahantu ni kurusizi hariyo. E kurusizi. Kurusizi. No, no minyika duto ikongo. Niho nari narageze. Naho Kigali rakadana. Ahu ngeze yifuza kuhagera Kigali. Nageze kwa kanike si mubyayi wanje. Yo. Nageze kwa kanike. Reka nkubwire rero. Nzagutumira mu buke bwanje nibwo uzahageramo. Amen. Ugiye kumara indi myaka kuryo uzaje wibaza icyo watanze bikuyobere. Yo ndabyemeye Imana ishimwe ihimbazwe izina ryawe ryagukibahira. Amen. Inyongereye imisi yo kuraba. Wowe nzagaruka nkoza na gatelefone kuryo nzankubwira ati ubuke nabubonye natanze impano kwa fiance wanje. Kera ni kera ubwo sinjaka bya kera ndashaka byo. Kari kera. Hoya. Ndashaka byo urungu. Fiance se ko mufite? Ramufite. Kiravuba nyine kiravuba. Ubwo se ramufite mufite ko mubika. Ngira kwa mubika. Eh nanga nzabubiga. Uko mudendeke? Oya, ntago namudendeka rwose. Aho. Nukuri Imana izadufashe. Eh. Ubwo uko nzabutaye? Nukuri. Nzaza mvuze impondo. Mana yawe. Koze cyane rero nyagasana barinde. Nawe kurinde. Eh. Ako akatire. Fone kandi zakazanira ubu. Zakazana. Eh, kaje nsinzire ntukazana. Oya nzakazana. Aka telefone nzakazana ndakemeye. Na karadiyo. Na karadiyo. Nuko nuko urakoze Imana iguhe umugisha mwese Imana ibahe umugisha ibabumbatire mu gituza cyayo kandi nanjye mujye munsengera mujye munsengera nukuri yes murakoze cyane rero ngira ngo mwabyumvise nuko dusoje kuganira n'umukecuru ngira ngo igikorwa gikurikiyeho ruzi umeze ute se oya cyo kutubwira ufite se sinakibura ego ugiye kudutumira sinzi wenda nari menyereye kumbaza nasubiza nka mwarimu ari n'umusosi nkubaza aratubwira ibyo ageneye gusa icyo navuga turashima Imana kubwira umukecuru turashima Imana kubwira umushumba François Xavier kubw'igikorwa nk'iki cyiza ni igikorwa cy'urukundo kenshi duhura mu bikorwa nk'ibi ngibi si ubwa mbere ariko ni bya bindi nakagaruka ko navuga ariko kagaruka ari keza ni umubyeyi ugira umutima w'urukundo umubyeyi ubaha Imana usenga ni umupasiteri iyo abonye umuntu ubabaye we akora icyo ashoboye ndi Imana yamushoboje rero yabonye ubuzima uyu mubyeyi abayemo ndamwabonye timu ya mbere yabanje kuza baraza bareba uko bimeze ikibazo gihari bazi icyumweru cya mbere bashaka ibyangombwa icyumweru iki turimo barabibona murabona ko imirimo ikiri gukorwa ntago irarangira niko kubaka basanga urebye pe akazi no mukecuru yarimo ni gato kari gato gato cyane mbese yarababaje ko navuga kandi nta mikoro afite abana ntayo bafite ngo bamuzamure urumva yarababaye mu by'ukuri ariko Imana asenga Imana dusenga by'ukuri yumvise gusenga kwe imwohereza umuntu wa kure kure cyane atazi atigeze kumenya nk'uko yabivuze ariko ufite umutima w'Imana niko kuza rero muri iki gikorwa mwabonye turaza tureba uko bimeze dushyiraho icyondo muri make nuko bimeze ariko nk'umuntu ukuri ikintu cano ufite umutima w'urukundo muri bicyo ufite gira neza wagira icyo umfasha uyu mukecuru wagira icyo ufasha umuturanyi wawe ukuri hafi nago kugira neza ari bya mirenge oya ufata ku byo ufite ukigomwa ukagira neza ineza irakugarukira murakoze ikindi nakongeraho mukecuru Nibuzagi Kigali nanone utashibuke bw'uyu nguyu. Eh uyu. Ariko zimwe zo mu
Najya nkubwire ko umushumba aragukunda aragusengera nitorero Solution International Church muri America baragusengera barakuzirikana baragukunda pe Amen nange ndifuza kugira ngo rwose nzajye mbakurya mfite na telefone najya mpamara mambo nani mambo yandi rwose mucecu utaha irungu radio telefone najya mpora mbashima mbashima ko bukiye ko bwije nukuri byo bizaza tuzagaruka hano tubizanye Amen urakoze Imana ibaho umugisha mugende neza ubuteka bagende imbere namwe mugende nyuma yego kandi uzamwiriye ngiya ntabwo azakorwa n'isoni uzamwiza ntabwo azatamara amaso kandi uzamukora ntabwo azikorera amaboko yes murakoze cyane ngira ngo hano inyuma yacu hari umubyeyi namenye ko ari umukobwa wundi mubyeyi n'uri twatire kuganira sinzi mabira akunda ko tuganira ndi kubona afite uyu mwana mutoya mama uraho neza murakomeye turakomeye ntihangana nawe uyu mu bugarama utuye mu bugarama uwavuye bugarama uza yego ni kure sinshi beramaze igihe kingana iki mu nzu itari nziza Mana harahamaze nk'imyaka nk'itandatu irindwi gutyo ari mu nzu iva nyine natwe tukabireba tukabura icyo twabikoraho n'abafite icyo babikoraho wenda ntibagirire icyo babikoraho nyine bikaducumuza ariko mana nanjye ngeze aha mbonye igikorwa gihari numva birantunguye cyane ya nibyo badukurikiye rero ngira ngo uri kubareba ari iki kintu uzi mu buzima kijya kigora mukecuru namwe mukakibona bibagoye cyangwa se ntimunakibone wabwire umuntu udukurikiye yamufashe ikintu mbona kimugoye cyari kimugoye cyane kandi n'ubu wenda cyaba kikimugora kuba yari ari ahantu hava byamugoraga kuba ntacyo kurya yabonaga kuba yambaraga umwenda utashyitse byamugoraga cyane no kuryama ahantu hatari heza urakoze cyane niba nta yindi mesaje waha abadukurikiye kandi tugushimire kandi tukwifurize kuzabona umukecuru rwose indi myaka myinshi sawa murakoze cyane mwagize neza ntitwabura kubashimira nukuri Imana isubiza aho bakuye turabashimiye cyane bihagije kandi Imana ibahe imigisha mugire urugendo rwiza yes murakoze cyane nyagasani abahe umugisha reka natwe dufate urugendo dusubize i Kigali aho ducumbitse kanshimire buri wese warukurikiye iki kiganiro ariko ntabwo twari twenyine cyangwa apapa gusa mwabonye turi kumwe n'ababyeyi ahangaha n'abakobwa turi kumwe nabo rwose nabo reka tubashimire ntabwo byakunda ko tuganira twese ariko turabashimiye murakoze nta jambo wabwira dukurikiye ijambo mfite ni uko mbashimiye cyane ko mwaje kutureba turi kuri tere Imana ibahe umugisha kinashimira nuko nashimira umushumba wacu aho hari muri Amerika Imana impa umugisha imwagurira imbago izamuye kurama kuko imirimo akora ni myinshi kandi ndire cyamutegereje ndamushimiye cyane Imana impa umugisha natwe turabashimiye ariko nizere kuko turava hano kuri kamera ariko tuguma ndabona kuri kamera witonze kandi nyuma ya kamera ungurukana oya mba nitonze igihe cyose imyakanye ntabwo iguruka imyaka nyine ntabwo iguruka ni imyaka yo kwitonda kuko nanjye ndi kugenda ntegereza mu zabukuru mubwanda kwibutsa nari nta mesaje baba badukurikiye murakoze nanjye ndashima Imana dushimye kuko kino gikorwa ni ukuri ubwo twahageze nyuma twe ntabwo twazanye na bano ariko twaje tubona igikorwa uko cyageze tubona ni cyiza cyane dushimye Imana yashoboje pasiteri wacu kuko ntabwo ari benshi muri bake muri benshi bari hano kuri iyi si bake ni babasha gukora bino bintu turashima Imana ariko kubw'Imana ishoboza pasiteri wacu Imana imuha umugisha kandi turashimira kubwo yamukoresheje akabona uyu mukecuru n'ukuri mu mama yarababaye cyane nk'uko bigaragara ariko nk'uko tubibonye hari icyo Imana yakoze kandi n'ikizakora mu minsi iri imbere Imana ibahe umugisha murakoze cyane nawe Imana iguhe umugisha mwinshi cyane usize aho wanyute n'ubwo mbere warugeze cyangwa ubu
Oya, ntabwo ari ubwa mbere. Ariko hano muri kano gace ni ubwa mbere. Eh, cyangwa ubu niheza. Umushi. Umushi se hano ni bukavu. Abasharega na eh? Yigeranye n'abashi. Eh, ni ashaka umushi ndamuse. Eh. Ukuri gisambaza twatse kunze cyane. Okay, sawa. Mwembwe hari message mwa habadukurikiye. Turashima Imana kubw'imirimo uyu mukeye.